Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Insigamigani ni zimwe mu ngeri z'ubuvanganzo nyarwanda, zikaba zaragaragaraga cyane mu mivugire, mu migendere, mu myumvire, mu mikorere no mu mibereho y'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Ijambo insigamigani ryagendeye ku magambo abiri y'ikinyarwanda ariyo gusiga n'umugani. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda abigaragaza, umugani ni ipfundo ry'amagambo atonze neza, gacamigani yakagiriyemo ihame ridutoza gukora iki cyangwa se kudakora iki. Mbese muri make umugani ni umwanzuro w'amarenga y'intekerezo. Ijambo gusiga ni ijambo risanzwe rikoreshwa mu kinyarwanda. Aha rikaba rishaka kuvuga kugira ikintu runaka usigira umuryango mugari uzajya ukwibukiraho, kikaba umurage wabo w'ibihe bihumbi. Insigamigani rero yo ni ahantu cyangwa se abantu babaye abagenuzi b'imigani ubwabo cyangwa se inkomoko yayo, kimwe n'ibindi rubanda bagenuriyeho bakabigira iciro ry'imigani nk'inyamaswa, inyoni, imyururu n'ibindi. Aha niho hava izina ibirari by'insigamigani, bikaba bishaka kuvuga inkora y'aho ikintu cyanyuze kigana aha n'aha, bikaba kandi bivuga amayira abakomotseho amagambo yabaye umugani banyuzemo igihe iki n'iki, ku buryo ubu n'ubu byagenze bitya na bitya. Kuri uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe inkomoko y'insigamigani yitwa yagiye kwangara. Ngenda Adolphe Janemani, iyi ni Mivida 24, nkusaba gukanda subscribe, like, share ndetse na comment ibyo twakugezaho ubutaha. Ubu ngubu twageze mu buvanganzo. Reka mbibutse ko tuba turi kumwe na Aza Makeup. Ahangaha bagukorera makeup z'icyitegererezo, haba ku bantu ku giti cyabo ndetse n'amatsinda atandukanye. Bagusigira inzara kandi gel z'amoko yose, ndetse bakazomeka muri style zitandukanye. Ubwo ibijyanye na manicure na pedicure ni ibyabo. Bagufite imashini yoza ibirenge bigacya bigahera bikamera neza bikareka kuvuvuka. Bagupfumura amatwi kandi bakoresha akamashini ka pisto, ku buryo nta ngaruka bikugiraho kandi ntabwo bibabaza habe na gato, haba ku bana n'abakuru. Ukaba wahamagara kuri 07 82 70 50 93. Bakorera Ingarama, wahabasanga. Ariko aho uri hose nabo bahagusanga bakaguha serivisi inoze. Aza Makeup, be bold, be beautiful. Uyu mugani yagiye kwangara bawuca iyo bumvisha umuntu yikuye mu bususuruke akajya guhobagizwa n'akaga imihanda yose, nibwo bavuga ngo yagiye kwangara. Bamwe banavuga ko yagiye wabo w'abakobwa. Wakomotse kuri Nyiramataza Mukarukari ahasaga mu mwaka w'1400. Yikuye mu bususuruke yicyura kwangara, amaze kugerayo hamuhindukira inka y'inkungu, atangira guhobagizwa n'umuruho. Mibambwe Sekarongoro uwo bitaga Amaboko atanga ataziganya, Rugabisha Birenge yari afite umugaragu we akitwa Rukari, akaba umutware w'insanga, yari yaramutonesheje by'akadasohoka. Rukari uwo yari afite umugore umwe Rukumbi witwa Nyiramataza, yaramugize inkundwakazi bitavugwa, arahira kutazamuharika. Yari afite n'ingo nyinshi mu turere yagabiwe na Sekarongoro, zose zikagengwa na Nyiramataza. Urugo rumwe rwari Rugobagoba na Bugaba hafi ya Kamonyi, urundi ruri Bugari na Bugaba irukoma na Ngamba, urwa gatatu ruri Bugaragara na Shyorongi rya Bumbogo bwa Hulo, urundi ruri Izoko na Mugina mu Buyaga bwa Byumba, hakaba n'urw'Intebe na Rukara mu Buganza bwa Ruguru. Imisozi yo hagati y'izo ngo yatwarwaga na Rukari, kuva Rugobagoba kugeza Intebe yose ikayoboka Nyiramataza. Nuko Nyiramataza abumbi bya Rukari byose arakira aradabagira. Umurenge uramusaguka, bituma inshuti z'umugabo we n'abavandimwe ndetse n'abagaragu be bamubaza bati, ariko ko ureba ubukire bwawe bungana, igituma Nyiramataza yakwihariye muri ubwo buryo ni igiki? Arabasubiza ati, sinziharikira umugore, nzamutunga wenyine. Bakurayo amaso bati, si gusa yaramuroze. Ibyo bamubwiye biherereye agahuta ajya kubibwira umugore we. Bibaho bityo, imyaka irahita indi irataha. Bukeye hakaba umugabo witwa Ngara atuye i Gahini na Rukara, azindukira Intebe kwa Rukari. Ubwo niho Nyiramataza yarari. Asanga Rukari yaragiye Induga mu rugo rw'Irugobagoba. Aravunyisha, bamubwira ko Rukara adahari, ati nimumbwirire umugore waze mumutumeho. Bashyikirije Nyiramataza ubutumwa ati nimumubwira ze. Ngara araza, bararamukanya,
baraganira bishyira kera. Ngara uwo ngo yari inganirizi kabuhariwe, agasetsa agati kagaturika kandi kakamera, aganiriza Nyiramataza asigaho no kumuganirira, aramunyura amuzinutsa umugabo we. Kuva ubwo baruzura baba agati k'inkubirane. Bukeye Rukari akubukira Rugobagoba mu Nduga, asubira intebe mu Buganza. Ageze iwe Nyiramataza ntiyamwikoza, akamureba nk'ikimbwa ihaze. Uko baganiriye akamwimyoza k'umushyikirano wa Ngara wari waramumuhugije, aho kumwishimira akamwimyoza. Rubanda rero batangira kubihwihwisa bigera no kuri Ngara. Amaze kumenya ko Nyiramataza yirozonga umugabo we aramugenderera. Binikiza ikiganiro kimaze kunoga, Ngara aramubaza ati mbese waje nka kwicyurira ukabisa Rukari, biba nko korosoro wabyukaga? Nyiramataza ati ahubwo nkuye mu isoni, n'ubundi sinkwiye gutungwa na kiriya gihondogoro. Baheraho barashembekeranya, inama iranoga. Nyiramataza arara ataraye, mu gitondo asezera kuri Rukari ati urabeho ngurwo urugo rwawe. Aramwimura yigira kwa Ngara. Agezeyo amusangana abagore 3, abamo wa 4. Ngara aramuharara by'amareshya-mugeni. Iminsi y'ubuki imaze gushira atanga ibihe byo gutaha mu ngo ze zose. Nyiramataza abonye iminsi irenze 10 ataramugeraho ararakara, kubera akamenyero ko kwa Rukari yari yarihariye. Birashyira aratahirwa. Ngara atungutse umugore yamukubise amaso, atera hejuru ati ntabwo nashobora gutungwa n'umugabo uraraguza. Ngara afata ubushungu, ibi babyita uburakari, ahamagaza ingobyi bayisasamo igisura. Cyari ikimenyetso cy'umugore usenzwe n'ubusambanyi. Banaguriramo Nyiramataza, baraheka bajyana iwabo, asendwa atyo, umukiro we ugenda nka nyomberi. Nuko Nyiramataza amaze gusendwa, umuruho uramwokama, aratinda harakarahava, atangira guhobagira. Rubanda bakamushungera bamuha urw'amenyo ngo reka ubone ni wowe wikuye mu bususuruke, ngahugiye kwa Ngara. Kuva ubwo rero n'undi wese witesheje ubususuruke abitewe n'umurengwe akajya kurindagira zerera, bakavuga bati yagiye kwa Ngara, cyangwa se bakavuga ati yagiye kwa Ngara akanyiramataza. Ndabashimiye. N'izindi sigamigani zose nakagaruka. Iyi ni 2024. Nge Adolphe Janeman. Wibuke gukanda subscribe nyamuneka, kuko ni inkunga ikomeye. Like, share na comment, ibyo nabyo ni ubuntu.